Disi bangu. Telefone. Ko mwicaye ku zuba? Ko mwicaye ku zuba? Gushaka. Amakuru. Mumeze neza? Mama wanyu sari. Ibi bizomba byabaye nzi koko yewe. Vestina! Yabyara byagiye. Vedasi! Inzara yabirukanyishe. Ngire ngo babaje. Ari mu gikari. None se hari amwari muri gukora ubi. Vestina nawe ukubaka. Nawe umukobwa wubaka. Uzajye reka Vedasta bari we wubaka. Wowe ugenda ukubure ufashe mama imirimo sibyo? Ngo tugende mu gikari tujye kureba mama sibyo? Tugende. Umeze neza Vedasta? Umeze neza. Vestina nawe umeze neza. Tugende turebe mama.
mwanyu yahishije. Papa Vesti. Karanda. Mwiriwe mutesera. Ese abo bana bakuye. Bari bicaye hari abarimo barakina. Noneho n'umukobwa wacu we yari arimo arubaka. Yarimo arubaka ndi kumwigisha ko ntago byari byashya. Sino nka yanjye si yashonje yora. Bisha se ko nagiye muri uriya murima nsanga. Aho ndebere. Ibijumba byacu rero twagize igihombo muri uyu mwaka. Ugiye twese ibijumba bingana gutya. Gatebe se wagira ngo mfite umwanya wo kwicara ubu ngubu. Mba ngira ngo ndebe ko naho ugira kutuntu twanga mu rugo. Ukaya kana yamaze kubakaraza. Beste. Tumaje kurumbya. Akikije ngo bureke. Tumaje kurumbya gose umurimo wacu ukuntu ako wabona gukuntu mbere weraga. Sinzi ni ikirere cyo muri iki akira nawe. Anzara imvura isigaye yarabona. Umwongere kuzerera bari kubaka. Wasanga ari amabuye yanjye bongeye bari yarunze ndi gucurura. Uno muhungu wanjye we azankurikiza pe. Agomba kunkurikiza. Yari arimo arubaka none namushikiwe. Ngo numiwe mbonye umukobwa arimo arubaka. Umukobwa arakubu. Jya umutoza imirimo hano mu rugo. Turebe wenda ko twaza Besti, ngo mufashe kuronka. Vedaste muhungu wanjye agera hino. Amo kunyigo cyo uronga ibijumba. Ibijumba bagikunyura batya. Meze ute? Bafata ikijumba kugira. Meze neza. Yego. Banza ikijumba. Ukunyure gutya. Bagikunyura gutya kugira ngo kigende kijuma ko takajya mu butaka. Sibyo? Utanza bigusigiye nagiye guhinga mu kabane wowe nasiko. Ngewe nasiko ubundi dusangiriye, okay? No muhungu Vedaste wacu rero tugiye kumushyira mu ishuri akajya kwiga. No muhungu mbona azavamo umuntu ukomeye. No wasi. Mwaravuze ngo na mukobwa wakwiga. Ubwo ari we nawe n'uyu mukobwa umukuru ni. Umukuru n'umukobwa ariko umukobwa akora imirimo asagufasha. Umuhungu wanjye. Ntabwo ari byo kureba kuyenduka. Umuhungu wanjye azavamo umuntu ukomeye. Sibyo uzajya kwiga. Uzabikunda kandi ngenda bizi. Bose baziga. Vedaste. Umuhungu wanjye shaka uyu mukunda kubaga n'umukobwa wanjye nawe ndamukunda. Murashonje. Shaka. Reka wabarangaranye bari kwirimo. Nishimo mugitana ahubwo nasanze bari maze wakara. Nuko nyine gerageza ugire ngo urebe ko wagiye ikintu wowe cyane mu hostore wanjye. Imfura na se barangana. Waramutatse. Mungu wanjye ni imfura yanjye ngubu. Umukobwa wanjye nawe vestina nawe ndagukunda. Ako nakuntu no murama twaza naza kureba ukuntu najya kuwutira. Sinenda ushize ku zuba se. Nagira ngo wumve. Ariko nanone nukugira ugafata iraruzwa rukanyuhirira murimo n'ubona kanya. Ngabanza ngareba ukuntu no murama tuzawukuramo imboga. Wowe ni mbirama. Basi. Dore n'ukuntu zisigaye zihenda. Reka mutahe ibijumba n'imyuka. Uko wageze nko mwarahirya uba wanzaniye yo dodo nyirira. Abuze ko ari intungamubiri. Sinako namuheruka kwa gasozi yagiye baho. Mwiriwe. Vesti. Mukamfizi urahanze. None se Vesti. Ufite ikihe kibazo ku buryo nsubiza wicaye hanze ukanyihorera ma? Kugeza hino ngufasha. Maze iminsi ntakubona dore mukecuru nciye na hariya kunabo mbona yaravunuye kuki utambwiye. Bebe dasi tavunuye. None se kutameze neza mu munyarwandakazi wabaye iki? Usanze ndi kure. Wabaye iki se ni wa muhungu w'umugabo wanjye Cogoza niwe wamutesheje umutwe ko numvise abwira se ngo ndagukunda. Ninde bazasira se? Kireke indege. Base nziranye nawe mvuga ikina. None se wabaye iki? Ejo bundi nagiye gusenya. Cyahanga ndaguhamagara ndakubona. Sinzi gutekereza ababyeyi banjye cyane. Rero uko maze gukura. Ayizira mu madamukunda. Ya birumvikana cyane. Urabakumbuye ariko nyine n'ubundi bamaze kwiruhukira ahubwo ntukabatekereze cyane. Akari ikintu njya nibaza. Abantu bakira
nyine ibyo bintu natwe kuba aka gasozi kacu byaraducanze. Ababyeyi banyu bari imfura, nta muntu batasabanaga nabo. Ubwo twibajije ukuntu baje bose bagapfira rimwe, ariko uko bigaragara wasanga ari n'umuntu wabagambaniye wenda akabaroga, ko ntabwo abantu bapfira rimwe umunsi umwe n'isaha imwe. uze nkubwire aho igihe kigeze ngiye gushaka umuntu wishe data na mama kuko ndakeka maje gukura bihagije. Ariko rero mva nkubwire Vestina, kuba wowe wakifata nubwo wakuze we na musaza wawe muracyari abana, kandi ukumva abantu bafashe igihe cyo gutekereza kwica ababyeyi banyu bakabikira rimwe. Nawe ufite kubyirukamo cyane ugasanga namwe barabishe mugendeye rimwe, ugasanga umuryango urasize. Mukampfire kamubwire se mubyeyi nahanganira nawe kuri aka gasozi. Ndabizi. Iyo ntari hano siwe tuba turi kumwe. Hari igihe ntekereza ubuto bwanjye na papa mama uburyo twari tubanye. N'ubu ngubu numvishe sinzi ukuntu binjemo mu Rwanda bakumbuye, kuko nta rukundo nigeze mbona ndi kumwe na papa cyangwa na mama. Nta n'ikintu mva gusa nabivuga gute, kuko buriya nkiri muto nari mfite inzozi nyinshi cyane bitewe n'urukundo hagati ya papa na mama banyerekaga, batwitagaho, ntacyo twaburaga, twari turi abakene ariko ntabwo twari dukenye cyane ku buryo ntakumva. Niyo mpamvu n'ubu ngubu mu myaka 23 ngezemo nicara mu Rwanda bakumbuye.